ugasiparate kanje. Yes, mumeze mute nshuti zanjye, mumeze fresh. Twebwe ni fresh kabisa, ntarebe turashima gitare, tumeze neza. Nta kibazo gihari kabisa, urebye inyuma n'urebeye imbere, kibo nta mutima mubi, ndashima Imana kabisa, nta kibazo gihari na gitoya. Hanyuma rero hari umuntu umbajije akabazo, sibyo ko atari akabazo, ni ikibazo gikomeye, ariko iwe yashyize akabazo, ambaza ikibazo ngo se niki kintu gishobora gutuma Bakwima visa mu gihe watsindiye green card. Mbega wageze imbere y'aba judge, imbere y'abari abantu ba counselor, niki kintu gituma bashobora kukwima visa wamaze kuhagera already, ibintu byose ari asawa, warakoze ibintu byose, niki kintu cyatuma kukwima visa? So ndavuga terere kamusubize mu ka video kugira ngo wenda abashe gusobanukirwa n'abandi babyumvireho kugira ngo byose bigende neza. Ubundi actually ikintu cya mbere ugomba kwirinda wamaze kugera imbere ya pano cyangwa se imbere y'abari ba counselor nyine bagukoresha interview. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda amakosa yahe. Nta kibazo bo ntacyo bibarebaho, wagenda wambaye neza, wagenda wambaye nabi, wawe ufite amatatuwaje yuzuye umutwe no mu maso n'ahantu hose, ufite tatuwaje. Twe mu Rwanda ubundi umuntu tuzi ko umuntu ufite tatuwaje tumufata nk'aho ari umuntu ngo ukirara somehow. Ariko hangaha ahubwo hangaho umuntu udafite tatu ntago ndamubona. Abantu badafite tatu ni bake, ni ibintu bisanzwe ibyo ngibyo. Ukumva ngo biterwa n'ukuntu wambaye, biterwa n'ukuntu umeze, oya, ntago aricyo bareba. Abanyamerika soko bateye abanyamerika ntabwo ari nk'abanyarwanda cyangwa abandi bantu, ntabwo bajaje ngo umuntu apparently bamureba gutyo. Ya icyo bareba dokima zawe, niyo kintu cya mbere bareba. Dokima zawe zigomba kuba zihuye, dokima zawe please zigomba kuba zihuye. Amazina yawe ari kuri passport agomba kuba huye n'amazina yawe ari kuri attestation de naissance cyangwa de mariage cyangwa kuri diplome, bigomba kuba bimachinga bihuye. Amazina yawe nta kuvuga ngo hari izina ngo ryaje kuri ngo kuri attestation de naissance ngo kuri passport ntibarishyira. Oya, ibyo bintu byavodinge cyane, ibyo bintu byirinde cyane. Bigomba kuba byose biri matched, ibintu byose bihura, nta kintu na kimwe kidahura. Ugomba kuba ibintu byawe byose bihura, umwaka wavukiyemo ugomba kuba uhuye n'umwaka wavukiye, umwaka wavukiyemo, ukwezi wavukiyemo, n'itariki wavukiyeho. Bigomba kuba bihuye byose biri ku byangombwa byawe. Amazina yawe agomba kuba ahuye n'ibiri ku byangombwa byawe byose. Nta kintu na kimwe gikocamye, nta kintu na kimwe kitameze neza. Ikindi ugomba kwirinda, ndabizi hari abantu babategereje ibintu bya forgery, mugomba kwirinda ese ni ubundi n'iki kintu wazana cya forgery ubundi hariya mu Rwanda? Ntacyo, nta kintu wazana kiri forgery. Diplome wibeshye ukazana diplome ni forgery, ako kanya bafite akaboro bajya banyuzaho kameze nk'agasensa gashobora gasesinga diplome za fake na diplome ziri real. Wibeshye ukazana ikintu kiri forgery, nta nubwo bazana polisi niyo igukuraho ngaho, ubundi nta kindi kintu kigukuraho. Ntuzibeshye rero, icyo ni cya mbere. Cya kabiri, ibintu byawe bigomba kuba bihuye, buri kintu cyose kimeze fresh, ikintu cyawe cyose gihura n'ikindi. Icya kabiri, medical check up kiriya cya envelope meruka, twe dukora ni gasasira, ni kwa docteur gasasira ni ubikora. Ni cya envelope gasasira guha kirimo ama result yawe ujyana kuri ambasade. Icyo cya envelope rero ntuzibeshye ngo ugifungure, ntago kemewe gufungura, baranabikubwira, nta muntu wemewe gufungura icyo cya envelope. Ugikora kwa gasasira ukakigera muri ambasade. Iyo ugeze kuri ambasade niho bakifungura ubwabo, bakareba ibirimo, bakareba izo ndwara ndabaye ikiganiro cy'ibyo bapima, ndabibabwira nabyo. Icyo gipapuro rero icyo ukora, wirinda kugitusha nk'ugifungura. Oya, ubyirinda kugifungura kugira ngo bazakifungure batazavuga ngo wenda ni ibintu bya forode wakoze.
urabyirinda kubifungura bonyine bakazabyifungurira icyo gipapuro cya medical check up wakuye kwa Dr. Kasasiro wirinda kugifungura wibeshye ukagifungura rero biba ari ikindi kindi so ikindi ni igihe wafashe nk'umwana utari uwawe ugashaka kumugira uwawe nta byangombwa nta bigaragaza ko umwana ari uwawe icyo gihe bibigenze gutyo automatically baradenying ikindi kintu ni igihe ariko icyo ngiye kubabwira cyo gishobora kugushyira muri pending bakabanza akakwigaho ariko nacyo rebyira yaba barakudenying nuguvuga ngo yikora application y'abana bawe cyangwa se y'abantu bawe hakaba hari umwana wibeshyeho nk'ikintu cyo kandi waratsinze icyo kintu gishobora gutuma gushya muri pending wenda ukibeshya ukavuga ati umwana wawe yavutse mu kwa gatanu ku itariki ya 5 none ukabikonfyozing ukashyira ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa gatanu icyo giye nacyo gishobora kugushya muri pending bishyira ku denying visa yawe mujye mwitonda iyo mukora application ntagupfa guhubuka gusa ngo uterere utere bari abatipu bakonsidera akantu kose babonye that's how it is rero ibyo bintu rero umuntu kubyirinda ibyangombwa bigomba kuba bihuye byose criminal record amazina ahuye imyaka ihuye ababyeyi bahuye passport nuko byose bihuye diplome bihuye attestation de naissance cyangwa celibate cyangwa mariage byose bihuye ibyo wujuje muri DS bihuye n'ibyangombwa ufite iyo ufite ibyo bintu byose rero bimeze neza sha ntaho baguhera kabisa ntaho baguhera ibintu byose bibari wane ntanu bashobora kuguhera uragenda bakakubaza bite ugiye nibyo usubiza gusa hanyuma ndakora video yindi ivuga ku kuri medical check up bagukorera kwa gasasira cyangwa se abiterwa naho bakohereje ndagukora medical check up urebe thank you guys thank you for watching ikindi ntaribagirwa please nyandikira kuri Instagram ni Serge Seba ba ebyiri na a ura searching Serge Seba ni account nshyashya ifite abantu 500 ushatse una followinga cyangwa se ukanyandikira ikibazo ushaka ndagusubiza nta kibazo cyo gihari rwose thank you guys thank you for watching.